Yes, nk'ibisanzwe nongeye kuguha ikaze kuri Nzovu 250. Uyu munsi wa none, nk'uko mubibona imbere ya kamera, turi kumwe na bamwe mu batumirwa batatu, harimo na wa wundi wigize umuhirimbiri. Si ibyo gusa, kuko nanjye uri inyuma ya kamera nari Musa nkaba Kisimu cha mkononi, kachiri, kachiri, kachiri leo, kachiri, kachiri mama, kachiri, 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 buzi langu limo ndani na kamba yake shingoni, nalifunga kikuzoni, mchungaji una nini? Nakapute vingunguti, buzi langu unipati, kachiri, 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 kachiri leo, kachiri, kachiri mama, kachiri, mume wangu kasafiri, ndani ya chi ya Kigoma na mtindo wa hariri, ndani ya chi ya korona na madola tele tele, na kidani cha dhahabu na kiatu cha kokoto, kisimu cha mkononi. Mugamije kubana kira vuba vuba, nsobanure. Ikintu cyabiteye rero papa, ikintu cyabiteye, Eva twarakundanye nyine bisanzwe, bivaho iby'urukundo, ndetse dupanga. Twibwira. Njyewe nitwa Jacques Roger Bobo. Manuraho mikoro gato bidasara nk'aho ngaho. Bakwita? Nitwa Jacques Roger Bobo. Iryo zina sinashaka kurifata, reka ni wenda mu bisanzwe ibyo ni ibyo bakwita. We witwa nde nyirizina? Nitwa Jean Claude. Jean Claude, yes. Ah, nyemera nakiri umere mikoro uwo mujene uri hagati, ni umuhirimbiri, nawe tumuhe ikaze atwibwira. Akira wa muhirimbiri we. Ya, ndabashuje, mbifuriza kugira ibihe byiza. Yego, Nanjye amazina tubwire amazina yawe amazina gusa. yanjye banyita Irafasha Inyasi. Uyu munsi turavuga amagambo make make, mera n'uwo mu Ya, nanjye ndabasuhuza. Yego. Nkaba nitwa Bizimana Jean Claude. Bizimana Jean Claude. Yego. Ni ikihe kintu ubona gitangaje aka kanya wicaye aho ngaho uri kumwe n'umuhirimbiri uri hagati? Ndi kumwe n'umuhirimbiri aha ngaha. Igitangaje cyane ni uko tugiye kumuha impanuro y'ubuhirimbiri akabuvamo. Uwo muhirimbiri. Yes. Rero wa muhirimbiri we, ongera umere mikoro uwo mupapa. Niko wa muhirimbiri we, njye mperutse kureba televiziyo, mbona urimo urigaragura mu byondo. Byari byakugendekeye gute? Nsobanurira, gira vuba vuba. Ukuntu byari byagenze rero, njyewe nagiye mu cyaro ngurisha isambu yo mu rugo bari bampaye. Cya kibazo cyawe wangejejeho. Maze kuyigurisha rero, amafaranga nyaha umukobwa. Uyaha Eva, kumugirira ibanga. Arayajyana. Izina rye ni Eva. Arangije kuyajyana ahita yigira muri Amerika, kandi nayamuhaye twenda gupanga imishinga twari tugiye gukora. Ubwo rero uyu munsi nkaba nabatumiye ngo muze tugire inama, mugire inama, mbashe kureba ukuntu nabyifatamo. Donc muri uko kuyamuha, uwo mushinga mwari mwawunonosoye kugira ngo mukore, mbese mwari murakora iki kugira ngo umuhe ayo mafaranga? Tugiye gukora bizinesi yo gucuruza. Yo gucuruza. Ubucuruzi se mwari mwabushoreye hehe? Ubucuruzi ntabwo twari twagatangiye kubushora kubera twari turi gushaka amafaranga. Ubwo se urumva wowe wagize uburangare bwo kumuha ayo mafaranga mutari mwagera muri bizinesi muri mwashoye, urumva utari kosa? Mera na papa wacu Ariko abanze yumve neza ukuntu ikibazo ari kucyumva nyine. Ariko sinya ko nzi ko wajyaga ujya gukora ibintu ukangisha inama, waje kubigenza gute kugira ngo wihererane ibintu nk'ibyo birimo amafaranga n'ubutaka? Ikintu cyabiteye rero, umukobwa yaranshukaga bya hatari, ku buryo natari bugire n'ubwenge bwo kubikubwira. Urumva umuntu muri mu rukundo ntabwo wapfa ku Ase hari ikindi kibazo nibaza: mwari mumaranye igihe kingana ute mukundana na Eva? Twari tumaranye umwaka. Umwaka? Umwaka ntabwo wuzuye, ni nk'amezi 6. Amezi 6. Usigaye uyabarira mu myaka. Uri kumva ni ugucanganyukirwa. Ikintu nibaza, weho na Eva mujya gukundana, ego, ni ikihe kintu nyirizina? Cyatumye ukora biriya byose cyihishemo n'ubu nyina arasobanukirwa. Ikintu cyatumye Turi mbikora. kumwe n'umusaza, arakugira inama, byibura turebe ko ushobora kugaruka umutima wawe ukajya hamwe. Ikintu cyatumye mbikora, mbikora mukunda. Kandi nawe uri kubona umuntu wakundaga agiye kwiyakira birakunanira. None se Jacques, we jya ungisha inama, wakundanye na Eva ute utangishije inama, ko njye Eva nari muzi? Ko nzi ko wajyaga ungisha inama, ndi umuturanyi wawe, ndakuze, wowe uracyari umwana, ko njyewe mfite umugore n'abana n'umwana, kubera iki wowe utaje ngo ndebe nkugire inama y'ukuntu bakundana, akaba akuririye amafaranga? Ese uwo Eva aherereye hehe ubu tuvugana? Hanyuma kandi ndakugira inama mu kanya, abanza banza ubitekerezeho. Nabanza ajye mu kibazo neza. Jya mu Atugire kibazo mu neza, muzi. utubwire uko We na byagenze. Eva ubundi Noneho nze ni ikihe nkugire kintu inama. cyihishe inyuma? Icyihishe inyuma we na Eva ni igiki? Ni urukundo rusanzwe, mwarasambanaga, mwararyamanaga, cyangwa se mwari mugamije kubana? Kira vuba vuba, nsobanure. Ikintu cyabiteye rero, papa, ikintu cyabiteye, Eva twarakundanye nyine bisanzwe, bivaho iby'urukundo, ndetse dupanga no kubana natarabikubwira. Gusa nyine musabye imbabazi. Oya, widusaba imbabazi, kuko kugeza ubu ngubu ingaruka ziri kuri twese. Tukubona nyine. Twe nitwe tubona ingaruka zikuriwe, yego. Si ubwo uratitizwa n'iki? Kwibaza. Yego. Urwo rutwe. Uyu dore umuturanyi. Mbwira uko ikibazo kimeze, ndakubaza ikibazo uko Iki? kimeze. Wamuteye umujinya. Wabigenje ute ugurisha isambu? Uratinyuka ugurisha isambu, urayatanga. Ibaza ariko umubyeyi ni Akosha musamba, mwarasambanye mbese? Akuraga umutungo we akawugurisha uwushyira Eva. Nta kuntu rero wamuha ari amafaranga atarakoheje ngo akujyane mu mibonano mpuzabitsina. Ese uri muzima? Wagiye kwiyahura ushaka iki? Ahubwo Eva ni muntu ki? Eva ni muntu ki? Ni mu ntoki kugira ngo ujye kwiyahura wimanike. Utuma ajya kwiyahura. Eva ni umukobwa mwiza cyane. Ku buryo iyo yakosha akakujyana mu mibonano, amafaranga yawe yose ukayatanga, bizinesi ikaba irapfupfanye. Ahubwo umwiherero mwamumbarije, umwiherero yajyaga ajyamo nawe wabaga umeze ute? Ariko nya ni ukubera iki baye inyasi bakunda Oya, ntabwo akiri kubeshya? Inyasi, ni umuhirimbiri. Wamuhirimbire we. Wari dore mbese ngo karatitira, uratitizwa n'iki? Aratitizwa nyine n'ibyo Eva yamukoreye. Reba ukuntu usa ubu, urasuka. Nimushemu namunkubitire rwose. Wowe mbwira ikibazo uko kiri nkugire inama. Ayo mafaranga azagaruka ate? Tuzamushaka tumubone. Amafaranga yo nari Yahungiriye hehe? Ari muri Uganda, ari muri Zambia, ari mu Rwanda, ari hehe? Vuga, mbwira, gira vuba. Yagiye muri Amerika. Muri Amerika, akubwira ko azagaruka se cyangwa yagiye atabikubwira? Yagiye ambwira ko azagaruka. Azagaruka gihe ki, ku buryo yakwicisha inzara ukamera gutyo, ukaba umuhirimbiri bingana gutya, ukaba wishwe n'inzara? Ntabwo mbizi igihe azagarukira, kuko n'ubu ngubu nsigaye muhamagara phone ntayifate. Uremera ko twaguhana se, cyangwa uracyafite bwa buhirimbiri bwawe? Yemera ko mumana. Urabyemera? Kiramuze. None se ikintu nibaza, njye nari ndi kumubwira, urumva iriya videwo yagaragaje yuko we na Eva harimo ikibazo gikomeye. Ubwo twamenyaga icyo kibazo, njye naramubwiye ati aramutse abandi baza abonye abandi bamuhoza ayo marira n'agahinda Eva yasize amuteye, yabyakira ute? Ati ntiyabemera, ngo ahubwo araza gushaka nde kongera gusubirana na Eva. Ubwo ikintu nibaza, Eva ni muntu ki, yamukoze iki, urumva, gituma ashaka gusubirana na Eva, kandi Eva abyaye kabiri? Nacyo tucyongere, uyu ni umusore. Ko Eva uri umusore, dore uracyari umwana muto, Eva akaba abyaye kabiri, ni igiki umukurikiyeho? Byagenze gute kugira ngo akoshye wemere? Kumuha amafaranga yawe imbumbe ukaba ushonje. Eva byashoboka ko tumuhamagaye yadufata? Yadufata. Mumwegereze hafi mikoro. Ukoresheje indi phone aragufata. Aragufata. Muri make muhamagaje nomero yindi iri private yadufata. Yadufata. Nshaka ko tuzamushyira mu kiganiro twe noneho tukamwibariza. Niba ayo mafaranga yayazana cyangwa yahanwa by'intangarugero. Amakuru mfite Gusa amafaranga ntabwo akiyafite. Ntabwo akiyafite, yayashyize muri business. Iyo business yakinye ntakubwire kandi mwari muri Kandi iyo business iri gukora. Kandi iri gukora, wowe ukaba warabaye umuhirimbiri bingana gutyo, tubifate gute? Njye ubundi ko yanandoze sinzi icyatumye mera gutyo. Usubura umuzima, nta bwandu Yakurogeye. Nta bwandu yaguteye, uri muzima. Oya, ikintu nshaka atubwire. Tugomba kugufata tukakujyana ku bitaro tukareba ukuntu. Ku bitaro si ubu Waba uhagaze. bakemera kumuvura ko Mwararyamanye? Oya. Ese agatege wagiraga kera nta kukigira? Wenda gupfa kubera iki? Kubera uburangare bwawe bwo gutanga Akazi amafaranga. No mu bisanzwe akazi, kugira abashe gukora akazi kamutunga, ubu nabwo ni ikibazo. Ni ikibazo cyane. Umutwe niba utekereza, simbizi, uyu mutwe uratekereza. Hasi urabona kitarabaye ni igihaza ni idegede. Ubundi iri ni ishu ufite ni igiki? Ni ishu kuko ntabwo agitekereza, ishu niryo ridatekereza. Musibe Noneho rero kumukubita gusa. Reka nkubabarire sinkukubise, ubutaha ujye ukora ikintu None se, wagishije baburetse inama. gatoya. Ikintu nibaza ubundi, ngaruke nawe kuri watubwiye yuko witwa Claude, ni Jean? Yego. Ni Jean Claude? Ni Jean Claude. Yes, Jean Claude, ikintu nca nanjye kukugarukaho nkakwibariza rero. Ese weho ujya kumenyana n'uyu muhirimbiri witwa Inyasi, mwamenyaniye hehe? Ni ikihe kintu cyabahuzaga? Ese ubundi mwari mubanye gute mu ncamake? Twamenyanye akodesha impande zanjye, ari umwana wihigira, akajya angisha inama. None ubu ngubu nagiye kumva mubona kuri televiziyo ngo yiyahuye. Agiye kwiyahura. Agiye kwiyahura. Ibyo bintu byarambabaje, nari muzi Video imico yose myiza. wigeze uyumva ngo uyirangize yiwe atubwira yuko uwo muhirimbiri ugiye kwiyahura? Uyu muhirimbiri ntabwo videwo ye yose nayirangije. Niyo mpamvu utasobanukiwe. Ntabwo nasobanukiwe, niyo mpamvu Kuko mwifatiye twagiranye nkamubaza neza. Njye nawe twagiranye ikiganiro kirambuye, arabisesengura neza. Gusa nubwo abisesengura, njye nabuze umutwe, mbura n'ikibuno, mbura n'igihimba. Ese ubundi ubu ikibuno aragifite? Kiriho? Ndagifite. Reka haguruka ndebe, nta kibuno ufite. Ubwo cyafatanye n'umugongo. Cyafatanye n'umugongo, cyashizeho. Cyashize. Ni ibibazo. Ikintu nibaza, ducire mu ncamake, mwamenyaniye hehe? Ni iki cyabahuzaga? Nk'uko Hari ahandi se atari ahangaha nyine? Hano mu Gashyekero. Twakodeshaga ahantu hamwe, mu rupangu rumwe, akajya angisha inama. Ibyo Amakuru ntiyabingishije. dufite yiwe ko icyo gihe aza inaha, aza muri Kigali, yaje aturutse mu cyaro, aza aje gushaka ubuzima. Ageze i Kigali ahura na cya gikuke ngo ni Eva. Icyo gikuke ngo ni Eva kiramushuka, urumva, kimukuraho ya mafaranga. Ariko nawe icyo gihe ngo ubuzima bwiwe ntabwo bwari bworoshye, kuko ngo yabanaga yari acumbikiwe, ikindi afashwa na Nzovu. Nzovu uyu nguyu uzi w'umusitari. Nzovu ndamuzi. Uriya mugufi. Ka kagabo kareshya nk'iyo kamera. Oya, kareshya Nk'iyo kamera. Oya, cyangwa areshya ubwo na simukadi. Buriya Nzovu ari simu na kamera nawe ni iki kirekire? Ni simukadi ni kamera, ariko reka twe kumupfobya. Areshya na kamera. Areshya na kamera. None ikintu ndi kwibaza nyine, wowe ubwo buzima bari babanyemo urabuzi? Na Eva? Oya. Na Nzovu. Na Nzovu hari Nzovu icyo ubuziho? y'imirindi nta kintu mbiziho. Ndamumanuraho mikoro bitaza Nzovu gusara. Nzovu icyo muziho. Tunga aka gatara hano imbere yanjye. Nzovu icyo muziho, icyo muziho ni uko Nzovu akina za filime, ari umusitari, barabanaga nyine. Nyine icyo mvuga ni ikihe kintu muziho abana n'uwo muhirimbiri ukwicaye uruhande? Icyo Nzovu muziho ni uko akunda agacupa. Wasanga barayajyanye mu kabari. Oya, amakuru dufite ni uko yayahaye Eva uriya kiriya gikuke. None se ntibahuriye mu kabari nyine? Ntese urumva barapfuye guhurira mu ishyamba? Ni mu kabari. Wakabaye ubaza uwo muhirimbiri ati mwahuriye he? Ako wamuhirimbiriwe bari wowe ubyivugira, mwahuriye. Ntabwo wakabaye ubimuvugira. Ahantu twahuriye nari nagiye kugura. Umunsi wa mbere. Umunsi wa mbere. Ni gute bahubihuje? Ubundi umunsi wa mbere duhura nari ndi kumwe na Nzovu, duhurira mu kabari nyine n'uwo mukobwa tuba turahuye. Uwo munsi nyine naramuguriye. Wewe unywa inzoga cyangwa ntabwo uzinywa? Oya, njyewe ntabwo nzinywa. Urasenga ntabwo usenga? Natabeshe mperuka nko kujya gusenga Yesu akivuka, ariko ejo bundi nagiye. Kivuka se wari uriho? Kandi uyu muhirimbiye ndamukunda. Si bya bindi ari kutubesha se? Oya, ejo bundi nari mari avuka. Ubwo ari kuvuga ryavuka rye rihoraho umwaka. Ariko se wumva mudasuzugura Yesu ahora ari uruhinja? Ntabwo tumusuzugura. Angana ate se wowe? Angana nkanjye. Angana nawe, uhora ari umwana se, ntabwo akura. Arakura. Aha reka nibutse abantu bakurikira Nzovu 250 bazatubwire ese ni ukubera iki ni ukubera iki Yesu ahora ari umwana buri mwaka ahora avuka adakura? Bantu musenga mudukurikira icyo kintu mukigenzure, nimba ari n'imirongo ya Bibiliya muzatubwire natwe tujye tuyisomariza. Iyo tuyihanditse ngo ubuse ubu mwabishobora. Amaso ubu yaragiye, reka turi gukura twarakuze. Natwe turetse kukwita umuhirimbo. Ugarutse mu rugo. Umva inyasi. Tukube hafi nk'umuryango. Ababyeyi bawe ntabwo ari bake. Oya, ikintu nge nshaka ko ikintu kibaho, ikintu nge ndi gushaka, nshaka yuko umfasha. Wari utubwiye ko witwa Bizimana Jean Bosco. Bagume babyumve, Bizimana. Ikintu nshaka ko wewe uvuga, reka ko uwo muhirimbiri weho ni ikihe kintu kwe ku bwawe? Ku bwanjye ni ikihe kintu, ni irihe somo ukuyemo? Isomo nkuyemo nkanjye nanjye hari nk'uwo nahura nawe ashobora kunshuka, navuga nti hari uwo bashutse byagendekeye gutya ashaka kwiyahura, nanjye iyo ngeso reka nyireke ntatatarira iki gupfa cyangwa nkajya kwiyahura cyangwa nkandagara nkaba marine. Yego, bitewe n'icyo n'iyo nkuru y'icyo gikuke ngo bitewe n'iyo nkuru y'iki marine. Ni inkuru y'igikuke cyitwa Eva, nicyo kigenda gishuka abantu. Yego. Ni ukuvuga ngo nuko tutinjiyemo tujyemo mu mizi, ni ukuvuga ngo kiriya gikuke cyitwa Eva. Yego. Ukuvuga yakuyeho amafaranga uyu nguyu, ayahe ukuntu inkuru imeze, ayashyira uwundi muhungu yari abafite ari babiri, none uwo wa mbere amusiga muri bizinesi, abagiye muri Amerika. Eva ubu ni umudiyasipora, biba mujya wumva. Ikintu twibaza ni gute urumva kino gikuke cyaje guhemukira uyu musore, urumva bakamurya imitsi bikajya ku wundi musore. Donc nk'uyu ubona kino gikuke cya Eva, uyu muhirimbiri yari afite amafaranga pe, abona n'icyo gikuke bita Eva, atazi ko afite undi muntu bakundana, yari yarabimuhishe, bashaka kurya. Uyu amafaranga, sibyo, uyu amushyiramo ibitekerezo byiza, aramwegera. Ibibazo ko natari nzi yuko afite n'umwana kugira ngo byumve. Yarabyaye ikinyenda. Yari umwana wawe. Wapi, oya, ntabwo Yari afite abana Yari afite babiri. abana babiri. Ubwo urumva ntabwo wari uzi ko afite undi mushuti we babyaranye. Oya, ntabwo nari mbi. Uwo nawe, oya, ikindi kintu, uwo nawe aracyari umujene. N'ubu ni umujene, ni mutoya. Kandi nawe ntabwo ari we papa w'abo bana. Ubwo urumva uwo Eva aracyakomeza kurya N'abandi. abantu bose. Donc rero icyo na Mwumva ukuntu ikibazo atari icyoroheje. Ntabwo byoroshye. Birakomeye. Nkanjye rero mvuye n'uwo nguwo cyangwa ngahura n'undi Umeze nk'icyo gikuki. Nk'icyo gikuki. Ni ikihe kintu, ni irihe somo bigusigiye? Isomo nakuyemo mu kibazo cyabaye kuri uyu ntuza Rafasha. Aya, uwo ni umuhiri. Uyu muhirimbiri. Ntabwo izina. Yewe, isomo nakuramo nanjye ni ukwirinda abanshuka bakandira ibyanjye kugira ngo ntazaba iki umuhirimbiri nanjye, nkabasha kuba nta kwiyahura, ntaba ntarara mu kigunda. Hari ukuntu bajya bavuga ngo urukundo ni impumyi. Ni impumyi. Ese uwo mugani wakomotse kuki? Mudufashe, imitwe itatu yicaye aho, icyo kintu gisobanura. Urukundo Urukundo ni impumyi. ni impumyi kuko ubundi baravuga ngo urukundo ni impumyi kuko ukunze umuntu ntabwo uba uzi icyo atekereza hehe mu mutima we. Ariyo mpamvu bavuga ngo Imana yaraturemye, iduhisha iki? Imitima y'abantu. Iyo itwereka ngo jya ureba mu mutima w'umuntu, abantu bari kumarana isomo. Yes, nkomeza kwibutsa abantu bakurikira Nzovu 250 gukanda subscribe, like na comment na share ku nshuti zigiye zitandukanye, aya makuru agere ku bantu benshi. Ikintu ni nkomozaho nyirizina, ibuke kugira inama uyu musore wacu. Mera nuriya mupapa, tubwire icyo yasobanuraho k'uwo mugani. No, uwo mugani Egeza mikoro hasi uwo bidasara. mugani uravuga ngo urukundo ni impumyi. Mu buhe buryo rero? Ni ukuvuga ko uwo ukunda, nubwo afite ingeso mbi, ntabwo wowe uzibona. Hari n'umucuranzi wacuranze gutyo ngo uwo ukunda, amaso akunda ntabona neza. Cyangwa areba umurari. Iyi. Ni ukuvuga ngo we yabonye imiterere y'icyo gikuke ngo ni Eva, abona giteye neza, abona kiraseka neza, abona gifite ibere rihagaze, ibuno ridedera, avuga ati: "Uyu ntiyandye," atanazi ko yabyaye, atanazi ko afite abana. Ubwo rero inama tumuha Aranamuruta. Aranamuruta déjà. Ubwo rero urumva yamurusha n'ubwenge. Ubwo rero inama tumuhaye, ntazongere kugurukana n'ibiguruka. Ibiguruka byose ntabwo ariko biba ari byiza, siko biba binafite n'amababa. Kandi umenye ko muri iki gihe abesikoro babaye benshi. Nanjye mbikuyemwo Isomo. isomo ry'uko ntashobora Iriya somo wowe ukuyemo? Sinshobora gushukwa n'ibintu byose. Urugero, nk'ubu nkaba nata umugore wanjye n'umwana wanjye ngo ngiye gushaka undi, ngo ni uko afite amafaranga, cyangwa ambwira ngo agiye muri Amerika, cyangwa ngo dukore business. Ako bitavuze ko natajya kubomora mbishatse. Kubomora uratangiye, kandi iyo ni imico mibi. Mugikubite. Urashaka no kujya kwiba. Twe tuzi ko wahindutse, naho nibyo byawe. Hey. Niba twatetse n'ibyo bijumba. Niba ugiye kuburara dusangire, none ugiye no kubomora amazu. Wowe urashaka no kubomora, nta soni. Ntabwo wari wavuze ko wisubiyeho warutwe. He. Nta nkoni iri hano ra. Mumumbarize yaba afite ikindi gikuki. Uzongera? Oya, ntabwo nzongera. Wakoheje se? Arahari, kandi Eva ari we Uwo nawe wanyoheje. Inshuti mbi ugendana Uzongera nayo. guhura Ibaza nawe abaye afite ikindi gikuke. Kandi Ntuzongere guhura ntuzongere n'umuntu kujya mu wakoje. kabari. Hinura amaboko uhinge. Ukore. Ukore. Urumva? N'ikiyedereka baragikora. Gusa nagishobora ko numva nazahaye. Oya, reka umanze Nubomora bazakumena. Akabiri kawe kagaruke. Yes, ya nongeraho kubashimira mwe twabanye muri iki kiganiro. Nkomeza kwibutsa abakunzi ba Nzovu 250 kanda subscribe na like na comment kuri Nzovu 250. Nkubwira yuko ikiganiro cyacu nakagaruka. Mukomeze kugira inama uno muhirimbiri uri imbere ya kamera, njye nkaba ndi inyuma ya kamera, nkaba nitwa Musa. Sawa rero, bye bye. Ciao ciao.